Shalom. Turi mu minsi ijana yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Tugeze ku munsi wa munani. Ijambo nifuza kukubwira ryagira riti hari impamvu. Dukunda kwibaza buri wese ku giti cye ati kuki ndiho? Kuki ari njye wasigaye? Byagenze bite? Kuki njye ntitahiye? Duhora tuburanye Imana tuyibaza impamvu, ariko ubutumwa bwawe buracyakomeje. Hari impamvu, ntabwo Imana yibeshye, ntabwo yakwibagiwe, nta nubwo ari impuhwe wagiriwe n'abicanyi. Hari impamvu wabayeho, kandi iyo mpamvu ni ukubaho neza, ni ugukora ibyiza, ni ukuba mwiza. Ntuzigane ibibi wabonye kandi nabi wagiriwe, ntuzigere uyimika. Komeza ushoze, umenye impamvu uriho, gusa umenye ko hari umugambi Imana igufiteho, kandi byanze bikunze izawusohoza. Ukomere rero kandi ugire imbaraga zo kubaho, kuko hari impamvu. Ugire umugisha w'Imana, urakabaho.